bahanuzi. Icyo ni cyambere. Abahanuzi bararemwe. Bajye bavuka ku bandi bantu habanje Adamu agenda byara nabandi nake tuza kuvuka niko abahanuzi bose bavutse. Ariko Yesu we na kwa kweli yeye nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia. Mzikifanyee shaka na nifuateni. Hii ndiyo njia iliyo nyoka. Ngo nukuri uwo muhanuzi Yesu, Kurani mwitu muhanuzi nubwo ari umwana w'Imana, ngo niwe kimenyetso kibaruka kwitwegereje. Ngo nimumugiraho gushidikanya, nimunkurikire. Ngo iyi niyo nzira igororotse. Tatu na kabiri, wara asukuzwe ni shetani. Bila shaka kwenu yeye ni adui aliye dhahiri. Ngo kandi Satani ntaza babuze kumwizera koko nta gushidikanya koko Satani ari umwanzi wanyu ugaragara. Ntago byihishiriye n'umwanzi wanyu ugaragara. Urumva na Korani iramye ko Yesu ari uzaza kumeruka abo bahanuzi bose ni uzabazura. Ya ko ntakebwe kandi bivuga ati bivuga heshira bivuga mu Galatia n'ahandi kuba ntarakebwe sinzaje mwijuru. Yego. Kibazo kivuga gute ko abasiramu cyo cyo bashingira bavuga yuko banavuga yuko keshi bavuga ngo abantu n'abakafiri benshi bakunda kuvuga yuko umuntu atari umusiramu ameze nk'umuntu atakebwe. Gukebwa ikibazo cyo gukebwa. Gusenga everyday. Gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha. Nunanigwa usenga uzaneshwa. Senga. Kaze bakunzi nshuti ya gusenga everyday nizere kuri amahoro. Twakira kuri cyane gusenga everyday mu bisanzwe muri kumwe nanjye Imana ya Kizeduare. Twakiriye abantu bari mu Rwanda, mu Burundi, mu bihugu byumva ikirundi n'ikinyarwanda biyaga bigari. Tubabwira ngo Imana iba umugisha guhitamo gusenga everyday. Abari muri Amerika tubabwira ngo Imana iba umugisha. Aziya Imana iba umugisha. Australia Imana iba umugisha. Europe tubabwira ngo Imana iba umugisha. Mwese mu nshuti zakadasohoka tubashimira kubana natwe ku manywa na nijoro. Rero tubabwira ngo Imana ibashigikire nk'uko bisanzwe kuri kamera gusenga everyday turi kumwe n'umutumirwa Bishop ntabwo ari ubwa mbere aje kuri icano muramusaza umumenyereye ku biganiro bitandukanye agenda tunyuzaho watangira wasuhuza abantu ko bamaze kumenyera. Yesu ashimwe cyane. Nitwa Bishop Rutagerwa Augustine, umuyobozi w'itorero Harvest International Pentecostal Church mu Rwanda. Ndashimira ko tongeye guhura nanone turi mu biganiro nk'ibi. Imana ibahe umugisha cyane kandi bagire neza. Urakoze Bishop, Imana iguhe umugisha kuko witabiriye ubutumirwa bwa gusenga everyday. Urakoze cyane. Kaze uyu munsi se waduteganirije iki ko? Ibi ni ibiganiro bigenda bikurikiranye bivuga ku nyigisho zerekeye kuri Korani na Isilamu. Ubwa mbere twavuze amateka ya Isilamu uko yatangiye. Ubwa kabiri twavuze ku kigereranyo cy'Imana yaremye isi n'ijuru na Allah. Uyu munsi ndagira ngo noneho tuganire ku kigereranyo cya Yesu n'abandi bahanuzi. Kaze. Yesu ku bakristo turamuzi. Yesu ni umwana w'Imana. Yesu ni Imana yararemye. Ibyo turebesha amaso nibyo turebesha amaso. Iyo tureba mu gitabo cya Yohana mu gice cya mbere, Yohana igice cya mbere, Bibiliya ivuga yuko mbere na mbere hariho jambo. Uwo jambo yari hamwe n'Imana. Uwo jambo yaremye byose, nta na kimwe kitaremwe atari ukiremye. Turabizere ko Yesu yaremye kandi ko Yesu ari umwana w'Imana. Kandi Yesu nyuma wa Filipi mu gice cya kabiri ku murongo wa cyenda kugeza ku wa cumi haravuga ngo amavi yose azamupfukamira na buri rurimi rwature ngo Yesu ni umwami. Ariko abandi bantu cyane cyane nk'abayisilamu bene data ntabwo bemera Yesu umwana w'Imana, ntago bemera Yesu nk'umukiza, ntago bemera amaraso ye, ntago bemera ijambo rye. Mbese mufata nk'undi muntu usanzwe cyangwa nk'umwe mu bandi bahanuzi bigezeho bakomeye. Ariko Yesu arenze abahanuzi. Yesu ararenze. Yesu ni umwana w'Imana. Yesu yararemye. Ari hejuru y'abahanuzi bose, ari hejuru y'intumwa zose, afite ubushobozi bwose mu isi no mu ijuru. N'uwa mbere ni n'uwa nyuma, ntamubanjije nta n'undi uzamuheruka. Gufata Yesu ukamugera ukamushushanya n'abandi bahanuzi ubundi rwose ntabwo ari byo.
kuko arenza abo bose. Cyo ngiye kuvuga rero muri cyo ngiye kwigishaho ni ukureba Yesu n'abandi bahanuzi uburyo basumbana. Mbese Yesu nk'abandi bose ni umuhanuzi nk'abandi bose cyangwa arabasumbye. Reka no turebe ikigereranyo cya Yesu n'abandi bahanuzi. Icyo ni cya mbere, abahanuzi bararemwe bajye bavuka ku bandi bantu, habanje Adamu agenda abyara n'abandi, nake tuza kuvuka, niko abahanuzi bose bavutse. Ariko Yesu we ntiyaremwe, ahubwo yararemye. Yaremye ibyo tubona byose. Yohana mu gice cya mbere umurongo kugeza kwa gatatu, Abakorosa igice cya mbere umurongo wa 16 kugeza kwa 17, ndetse nibigeze muri Korowani igice cya 5 umurongo wa 10 ho bavuga ko yaremye. Ariko ntabwo bavuga ko yaremye abantu, bavuga ko yaremye inyoni. Ariko niyo yanazirema nazo, byerekana ko afite ubushobozi bwo kurema niba yaraziremye nazo. Ubwo rero abahanuzi bararemwe, ariko Yesu yararemye. Cya kabiri, abahanuzi bizeraga Imana. Yesu yari Imana. Reba mu gice cya Yohana 14 ku murongo wa mbere haravuga ngo, reka tubasome mu Kinyarwanda kugira ngo humvikane neza. Yohana igice cya 14 ku murongo wa mbere haragira hati, nimuhagarika imitima yanyu mwizere Imana nanjye munyizere. Yesu yakagoraga abantu kumwizera, ariko abandi bantu bavugaga Imana kuko bo nta bushobozi, ntabwo asaba kwizera kuko ni abana b'abantu, bagiraga berekaga abantu Imana. Ariko Yesu yari iyo Mana abahanuzi bavugaga. Yesu ati munyizere, namana Imana murayizera nanjye munyizere. Nanone ku gice cya 14 cya Yohana ku murongo wa 8 kugeza ku wa 9 akagira hati, Filipo aramubaza ati databuja twereke data wa twese, biraba bihagije. Yesu arababwira ati nabanye namwe iminsi ingana ityo kandi ntimwari mwamenya Filipo. Filipo ntimuramenya, umbonye ababonye data. Niki gitumye uvuga uti twereke data wa twese? Yesu asumbye abahanuzi. Abigishwa baramubwira ati twereke data, wa data urutubwira wa mutweretse. Yesu aratanga ati mbese Filipo nabanye namwe ibihe byose, Filipo n'ubu ntabwo muramenya, umbonye ababonye data. Kandi ukomeje gusoma muri Yohana igice cya 10 ku murongo wa 30 aravuga ngo je na data turi umwe. Ubonye Yesu ababonye data. Yesu ni Imana. Yesu arakomeye, yaremye byose. Ibyo turebesha amaso nibyo tutarebesha amaso. Abamwitere ngo ni intumwa nk'uko Abasiramu bavuga baribeshya cyane, kuko ntabwo amugiranye n'abandi bantu nk'uko muvuga ngo ni intumwa. Icya gatatu, abahanuzi bizeraga Imana bagakora n'ibitangaza, nako bagatanga n'ibitambo kubw'ibyaha byabo. Yesu yitanze kuba igitambo, ntiyatanze ibitambo by'inka n'intama nk'ibyo batangaga, ahubwo we yitanze kuba igitambo, niyo gitambo gishoboka gikomeye cya nyuma cyo gukoraho ibyaha by'abari mu isi bose. Niyo mpamvu Yohana yamubonye mu gice cya mbere cya Yohana mu gihe ku murongo wa 29 akavuga ngo dore nguwo ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Abandi batangaga ibitambo, ahubwo we yari igitambo. Mu gice cya Abaheburayi 10 ku murongo wa mbere kugeza kwa 7 n'Abaheburayi 9:15 kugeza 16 birerekana ko Yesu ariwe wari igitambo cya mbere kirangiza byose. Ikindi, abahanuzi bakoraga ibyaha nk'abandi bantu bose. Twarababonye, Aburahamu yabeshye ngo Sara si umugore we, aho Dawudi yishe Uriya, ndetse Korowani ikavuga ngo Muhamadi ni n'umunyabyaha. 47 Korowani ku murongo wa 19, Korowani 47 umurongo wa 19 katuhasome hatagira ugira ngo wenda ndavuga ibitanditse. 47 Korowani ku murongo w'icyenda wa 19
haragira hati jua ya kwamba hakuna budiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu. Naomba magufira kwa dhambi zako, dhambi za Waislamu wanaume na za Waislamu wanawake. Na Mwenyezi Mungu anajua mahali penu pa kwenda na kurudi na mahali penu pa kukaa. Ngomenya ko uwiteka wenyine ari ugomba gusengwa. Arabwira Muhammad ngo kandi Muhammad usaba imbabazi z'ibyaha byawe, usaba imbabazi z'abasiramu babagabo, wasabira imbabazi n'abasiramu babagore ubasabira imbabazi, kandi umenye yuko uwiteka ari wuzaho muzajya. Urumva abandi bahanuzi n'izindi ntumwa bari abanyabyaha bakoraga ibyaha, kugeza aho Allah abwira Muhammad ati uri umunyabyaha usaba imbabazi z'ibyaha byawe, usabira abasiramu babagabo, usabira abasiramu babagore, kandi Allah azi naho muzajya. Ariko Yesu we ntabwo yagiraga icyaha na kimwe. Yesu ntacyagiraga. Yesu muri kwa 19 umurongo wa 19 marayika abwira Mariya ngo nzaguha umwana utagira icyaha, nitakupa mwana mtakatifu utagira icyaha niwe nzaguha. Urumva Yesu ntacyagiraga. Nanone Abaheburayi igice cya 4 umurongo wa 15 herekana ko Yesu ntacyaha yagiraga. Abandi bahanuzi bakoze ibya nkuko nababwiye, Aburahamu yarabeshye, Dawudi yishe Uriya, Muhamadi Allah yamushinje ko ari umunyabyaha, ariko Yesu yari uwera. Muri Korani ko Korani yatubwiye 19:19 ndetse no muri Bibiliya ikatubwira ko yabaga hatagira icyaha. Abaheburayi igice cya 4 umurongo wa 14 kugeza 15 ni ukubwo dufite umutambyi mukuru ukomeye wagiye mu ijuru ari we Yesu umwana w'Imana, dukomeze ibyo twizeye tukabyatura, kuko tudafite umutambyi mukuru utabasha kubabanana natwe mu ntege nke zacu, ahubwo yategerejwe yageragejwe uburyo bwose nkatwe, keretse yuko atigeze akora icyaha. Ngo Yesu arageragejwe ariko ntiyigeze akora icyaha. Itabo byose ari Korani ari Bibiliya birahamya ko atigeze akora icyaha na kimwe. Ikindi kigeranyo cya Yesu n'abandi bahanuzi. Abahanuzi barahanuraga ndetse bakigisha ijambo ry'Imana. Sore Yesu we niwe jambo w'Imana. Uko abahanuzi bigishagaho iyo usomye Korani 4:71 surati Anisa dekansome umva ko havuga 4:71 iyemera ko Yesu ari jambo. Yesu ni jambo. Urumva niba bari baravugaga ijambo, Yesu niwe bari jambo. 4:71 Korani, reka twumve uko havuga 4:71. Aragira hati enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila aliyo kweli. Masihi Isa bin Mariam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni tamko lake na ni roho iliyotoka kwake. Ngo yemwe abantu b'igitabo buri Korana abantu b'igitabo n'abayuda n'abakristo, ngo nimurengere kubyo muvuga, mujye muvuga ibyanditswe mu gitabo. Ngo Yesu mwene Maria, bamwita mwene Maria, ariko tubaza kuhareba huko ko ari mwene Maria cyangwa ko ari mwene Mana, kuko Bibiliya ivuga ko ari mwene Mana. Ngo we ngo vanga abahanuzi banditse ibitabo bitagatifu, ariko Yesu we yaje gusohoza ibyanditswe muri ibyo bitabo bitagatifu. Urumva Yesu baranditse undi aza gusohoza, asumbye bari abahanuzi. Turi mu gitabo cya Caruka mu gice cya 24 ku murongo wa 44 maze arababwira ati aniyo magambo nababwiraga nkiri kumwe namwe, yuko ibyanditswe kuri je byose mu mategeko ya Mose no mu byahanuwe no muri Zaburi bikwiriye gusohora. Maze abungura ubwenge ngo bose basobanukirwe n'ibyanditswe. Arababwira ati niko byanditswe ko Kristo akwiriye kubabazwa no kuzuka no ku munsi wa gatatu, kandi ko kwihara no kubabarirwa ibyaha bikwiriye kubwirizwa amahanga yose mu izina rye bahereye kuri Yerusalemu. Nimwe bagabo bo kubihamya. Urumva ibyo bari abahanuzi bose bandikaga Yesu we yaje kubisohora, anabimutse ati ibyo byose byaje kumpamiriza, none ndaje kubisohora.
ariko byanzwe muri Zaburi byanzwe n'abahanuzi byanzwe amategeko nibyo naje gusohoza indi ngingo nshaka kuvugaho nihuta abahanuzi bingingaga abantu kugandukira Imana ariko Yesu we yaje ari we ya mana yigaragaje koko Imana yigaragaje muri Yesu Kristo usomye ara mu Baheburayo igice cya 1:3 hava ngo Yesu ni we ari ishusho y'Imana irabagirana ngo kera Imana avuganye n'abasogokuruza mu bahanuzi no mu buryo bwinshi ngo ariko nono iravugira mu kanwa k'umwana wayo hano nanone muri Yohana ubutumwa bwiza bwa Yohana igice cya 1:18 haragira hati uhereye kera kose nta muntu wigeze kubona Imana ahubwo umwana w'ikinege uri mu gituza cyase niwe waje kuyimenyekanisha Yesu yaje kumenyekanisha Imana umubonye n'abavuga ngo ngumbonye ababonye Imana nkomeza abahanuzi bakoraga ibitangaza mu izina ry'Imana Yesu yakoraga ibitangaza mu izina rye muri Matayo 8:14 reka bumve mu butumwa bwiza bwa Matayo 8:14 uko havuga yabikoraga mu izina rye 8:14 aragira hati Yesu ajya mu nzu ya Petero abona nyirabukwe arwaye aryamye arwaye ubuganga amukora kuboko ubuganga bumuvamo arabyuka aramugaburira nimugoroba ukomeje gusoma hariya ngo yabikoraga mu izina rye hata uwapfuye ati zuka wa murwayi we kira ko nabwo avuga ngo mu izina rya Yesu kuko n'ubundi niwe wari Yesu mu mbaragaze mu bushobozi bwe yakoraga ibitangaza mu mbaragaze n'ubushobozi bwe ikindi abahanuzi barapfuye bategereje umuzuko ariko Yesu yarapfuye arazuka kandi niwe uzazura bantu bose ndetse nawo bahanuzi bavugwa ni nawe uzabazura iyo urebye mu gitabo cya Korani 33 yani surati Zukuruf 31 reka turahasoma mwumve uko havuga 33:31 mwumve uko havuga Nenagata tukorwane sati zukuruf 31 haragira hati Na kwa kweli yeye nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia Mzikifanye shaka na nifuateni hii ndiyo njia iliyonyoka ngo nukuri uwo muhanuzi Yesu Kurani mwita umuhanuzi nubwo ari umwana w'Imana ngo niwe kimenyetso kiberuka kwitwegereje ngo nimumugira wo gushidikanya ni munkurikire ngo iyi niyo nzira igororotse 32 wara asukuzwe ni shetani birashaka kwenu yeye ni adui ariye dhahiri ngo kandi satani ntaza babuze kumwizera koko nta gushidikanya koko satani ari umwanzi wanyu ugaragara ntago byihishiriye n'umwanzi wanyu ugaragara Urumva na Korani iramye ko Yesu ari uzaza kumeruka abo bahanuzi bose ni uzabazura. Iyo usomye nanone mu gitabo cya Yohana igice cya 5 byerekana ko iwe Yesu ari uzazura abantu bapfuye. Yohana 5:8-29. Yohana 5:8-29 aragira hati 5:8 Haragira hati nimutangazwe nibyo kuko igihe kizaza ubwo hari mu bituro bose bazumva ijwi rye bakavamo abakoze ibyiza bakazukira ubugingo naho abakoze ibibi bakazukira gucibwaho iteka igihe kizaza ubwo abantu bazumva ijwi rya Yesu abari mu bituro bose bavemo Nana nisomye mu gitabo cy'Abatesaloniki wa mbere igice cya 4:13-17 bava ko Yesu azaza impande izavuga Yesu akaza abapfiriye muri yo bakazuka
urumva Kristo ni uzaza kuzura babandi bose nabo bahanuzi barimo ni Yesu Kristo ni uzabazura noneho kandi ni na uzacimanza uyusome muri Yohana 12:48 Yohana 12:48 Yesu azacimanza ntagaro abamujyanye n'abahanuzi n'ukumwibeshyaho kuko ntago bamuzi uwo ari we 12:48 haragira hati Unyanga ntiyemere amagambo yanjye afite umucira w'iteka ijambo navuze niryo zamuciraho iteka ku munsi w'imperuka ijambo rya Kristo niryo zabacaho iteka ku munsi w'imperuka urumva Kristo ubwe afite ubushobozi bwo kuzaca imanza abapfuye bose n'abakiriho bose bazacirwa imanza na Kristo Urumva rero kumufata ukamugereranya n'abandi bahanuzi n'ukumwibeshyaho cyangwa n'ukumufobye. Genyanyoberwa ahubwo n'abamwita umuhanuzi aho bahera kuko no mu bitabo byose bitagatifu byerekana ko ari umwana w'Imana. Abahanuzi bavutse kimwe n'abandi bantu ariko Yesu yavutse mu buryo bw'igitangaza. Iyo tuvuga kuri Yesu Bibiliya ivuga ko reka dusome kugira ngo byumvikane neza mu rwandiko rwa mbere rwa Timoteo Timoteo 3:16 haragira hati nibwo muri ubyumve neza ngo si ugushidikanya ubwiru bw'Imana burakomeye cyane Imana kwerekanwa ifite umubiri ikagaragara ko ari umukiranutsi mu mwuka ikabonwa n'amarayika ikamamazwa mu mahanga ikizerwa mu isi ikazamurwa igahabwa ubwiza Yesu ni Imana yamba umubiriza kuba ku isi ntabwo ari umuhanuzi nk'uko amwamufobya ngo ni umuhanuzi ndetse koraniyo imwita ngo na mwene Mariya ntabwo ari mwene Mariya ahubwo ni mwene Imana kuko iyo usomye mu gitabo cya Luka marayika w'Uwiteka Gabriyeli yaraje Yesu agiye kuvuka abwira Mariya ngo ugiye kuzasama inda uzabyara umwana uzamwita umwana w'isumba byose ntabwo yavuze ngo uzamwitire umwite mwene Mariya uzamwita umwana w'isumba byose ndangiza rero muri amagambo abwira ngo Yesu arenze abahanuzi Yesu arenze intumwa Yesu arenze abamarayika Yesu n'umwana w'Imana n'umwana w'Imana nzima ni Imana yaremye byose ibyo turebesha amaso n'ibyo turebesha amaso mbabwira abantu mu ntuza amatwi ngo mumenye ko Yesu akomeye afite ubasha bwose afite imbaraga zose ari hejuru ya byose kandi ko atari umuhanuzi nk'uko abantu bibwira ahubwo arenze abahanuzi arenze abamarayika arenze intumwa arenze abakomeye bose wamenya kuko Yesu n'umwana w'Imana muri cya gitabo cya Filipi 2 ku murongo wa 9 kugeza ku 11 tuhasome kandi ndiho ndangiza Filipi igice cya 2 Filipi 2 aragira hati aha ku murongo wa 9 nicyo cyatumye Imana imukira hejuru cyane ikamu izina isumba yandi mazina yose kugira ngo amavi yose apfukame mu izina rya Yesu arayi ibyo mu ijuru cyangwa ibyo mu isi cyangwa ibyo munsi y'isi kandi indimi zose zihamya ko Yesu Kristo ari uwiteka kugira ngo Imana data wa twese ihimbazwe Yesu asumbye abahanuzi Yesu asumbye amarayika Yesu asumbye intumwa asumbye abakomeye bose yarembye byose turebesha amaso tutarebesha n'amaso mu gitabo cy'ibyahishuwe mu gice cya mbere ku 17:18 ubwo yabonekaga Yohana ngo amukubise amaso yikubita hasi nk'upfuye Yesu amukora amubwira ati witinya nijye wa mbere kandi nijye wa nyuma Yesu arenze bose asumbye byose ari hejuru ya byose akwiriye icyubahiro cyose mu isi no mu ijuru ndetse mu gitabo cya Korani 3:3 muri surati Mariyam 39 Muhammad yaravuze ngo uwo Yesu akwiriye icyubahiro cyose hano mu isi ndetse no mu ijuru si uko agikwiriye gusa aragifite
ko ari yo si no ayiremye ari ryo juru ni wariremye ni wariremye ari hejuru ya byose ibyo turebesha amaso nibyo tutarebesha amaso imana ibaho umugisha imana ibagire neza abamaze kumenya uwo Yesu mu mukurikire kandi mu mwizere kandi abataramumenya mushaka mufata umwanzuro wo kwizera uwo Yesu kuko nenzira nuko n'ubugingo kugira ngo azabageze mwijuru imana ibaho umugisha mwari kubona bishop utagengwa Augustine aho nuye ni hano kibagabaga nyuma y'urusengero hano ufite ikibazo washaka kumbaza ku nyinjisho nagiye ntanga wa telefone zange ni 0 7 8 2 49 14 7 nasubiramo 0 7 8 2 49 14 7 imana ibaho umugisha kandi bagirire neza turabakunda kandi muzadusure no ku rusengero imana ibaho umugisha urakoze bishop imana iguhe umugisha yewe bishop hariho ibibazo bimwe bimwe abantu bagenda ba bafite beshi hari abantu bavuga ati se umuntu atakebwe ntabwo yaje mu ijuru hari n'abakristo beshi baba barabatirijwe akaba atari kubujya ko ntakebwe kandi bibiri bivuga ati bivuga heshira bivuga mu Galatia n'ahandi ati kuba ntarakebwe ati sinzaje mu ijuru yego kibazo kivuga gute ko abasiramu cyo nico bashingira bavuga yuko banavuga yuko keshi bavuga ngo abantu n'abakafiri beshi bakunda kuvuga yuko umuntu atari umusiramu ameze nk'umuntu atakebwe gukebwa ikibazo cyo gukebwa icyambere nta hantu na hamwe korowani itegeka abantu gukebwa ntaho uzabaza umusilamu uti nihe muri korowani handitse ko mugomba gukebwa ntaho azakwereka bajya kureba muri bibiliya ngo imana yabwiye aburahamu ntazamukomokaho ahubwo ukibaza se twebwe dukoma kuri aburahamu gute mu buryo bw'umubiri twebwe turi urubyaro rwa aburahamu mu buryo bwo kwizera ariko abamukomokaho ku buryo bw'umubiri ni bandi ni abayuda ari amoko 12 abamoko barabeni abarewi abayuda ba isakari ari amoko 12 y'abisirayeli ndetse hari n'abantu bamukomotse w'abishumayeli urwo ni urwego rwa aburahamu rwategetswe gukebwa ko ari ikimenyetso cy'imana ibahaye igiranye na aburahamu nese uyu munsi umunyarwanda n'umurundi n'umutanzaniya n'umugande mu buryo bw'umubiri ahurahe na aburahamu nta bihuriye ese bibiliya yo mbese hari iki bivuga ngo abantu bajye bakebwa reka turebe icyo bibiliya nayo yaba ibivugaho mu gitabo cy'abagalatiya mu gice cya gatandatu ku murongo wa 15 kuko gukebwa kutagira umumaro cyangwa kudakebwa keretse kuba icyaremwe gihe bibiliya ivuga ngo gukebwa nta mumaro kudakebwa nta mumaro igifite umumaro ni ukuba icyaremwe gihe ubwo twe tubwiriza abantu kwizera Yesu ngo abe ibyaremwe bishya nk'uko mu Bakorinto bakabiri havuga 5:17 ngo uyu muntu ari muri Kristo abaye icyaremwe gishya igikerewe ni ukuba icyaremwe gishya si ugukebwa ni ukudakebwa ukebwe ni byiza ni ugushaka isuku udakebwe kandi uranisukura ukajya wiyuhagira neza n'ubundi nta kibazo kiri gihari ariko biravuga ngo gukebwa ntacyo bimaze kudakebwa ntacyo bimaze igifite icyo kimaze ni ukuba icyaremwe gishya urakoze hari ikindi kintu abantu bajaho impaka kubijanye n'ukuntu abanywa biyeza bamwe bakoresha amazi abandi bagakoresha bakavuga ko bizera ku maraso ya Yesu izo mpaka abantu bavuga ati mwe mwizera ataye maraso se mwizera ko ari ibintu byo gutekereza ni ibintu mwizera ngo hari amaraso ariko twebwe dukora ikintu kigaragara amazi dukaraba niko abisilamu bavuga wabivugaho iki ushingiye kuri bibiliya ibyo numva rero tuzagera ryabyo muri ibiganiro dukomeje kuyadushyiraho ariko numva icyo navugaho ntaho bibiri zivuga ngo ntijya gusenga tuzabanze dukarabe ntaho ndabona na hamwe iyi bibiliya nyisomye inshuro 9 nyirangiza korowani yo nyisomye 3 nyirangiza nta murongo n'umwe wo muri bibiri avuga ngo umuntu uzajya gusenga azabanze yiyeze nako akoresha amazi impamvu bibiliya ivuga ngo twebwe twezwe n'amaraso ya Yesu amaraso ya Yesu nubwo batayemera bamwe kubera kutamwizera cyangwa kubera impamvu zabo izo ni impamvu zabo ariko nta hantu na hamwe biri tubwira ngo nujya gusenga uzafata amazi kuko muri korowani haranditse nujya gusenga uzabanza ukaraba